Ndabashuje mwese abo tugiye kubana muri iyi video. Ndabashimiye abakunzi b'icano nibyo Gatanu TV, kandi niba ari bwo bwa mbere by'ino video ndagusaba ukore subscribe kugira ngo video zose tuzajya dukora zijye zibasha kugeraho. Uyu munsi rero tugiye kwiga iki? Kugira ngo byinshi twabonye, ariko noneho uyu munsi tugiye kwiga uburyo umuntu ashobora kwivuga cyangwa se uburyo umuntu ashobora kwibwira abantu bakabasha kumumenya. Leo tunajifunza namna ya kujitambua. Uyu munsi tugiye kwiga uburyo umuntu ashobora kwivuga. Leo tunajifunza namna ya kujitambua. Ushobora kugera nk'ahantu unaweza ukafika mahali fulani, abantu bagusaba ko wivuga. Watu wakwambia kwamba jitambulishe, kwa sababu abantu ntabwo baba bakuzi. Ushobora gutembera ukava hano ukajya ahandi hantu, abantu ntabwo baba bakuzi. Icyo gihe bisaba ko ugomba kwivuga cyangwa se kwisobanura uri kugira ngo abantu babashe kumenya. Rero hano ushobora kubanza ukavuga uti nilizaliwa katika wilaya ya Huye. Nilizaliwa katika wilaya ya Huye. Ni kuvuga ngo navukiye mu karere ka Huye. Ubwo ni uburyo bwa mbere ushobora kuvugamo ahantu wavukiye. Uburyo bwa mbere wavuga uti nilizaliwa katika wilaya ya Huye. Navukiye mu karere ka Huye. Ubu ni uburyo bwa mbere. Noneho ubundi buryo nabwo ushobora kuvuga uti nilizaliwa wilayani Huye. Ushobora kuvuga uti nilizaliwa wilayani Huye. Ni ukuvuga ngo iyi katika impamvu tuyivanyemo yasimbuwe n'aka kantu ni. Kuvuga ngo nilizaliwa katika wilaya ya Huye. None cyangwa ukavuga uti nilizaliwa wilayani Huye. Kuvuga ngo iyo ni indangano imenyesha ko nyine wavukiye aho hantu. Okay? Noneho hano hasi ukavuga uti ushaka nko kwivuga amazina yawe, wavuga uti hari uburyo bwa mbere hano. Ushobora kuvuga uti kwa jina langu naitwa Paul. Ubwo ni uburyo bwa mbere. Uburyo bwa mbere wavuga uti kwa jina langu naitwa Paul. Ubwo ni uburyo bwa mbere hano. Uburyo bwa kabiri ushobora kuvuga uti jina langu ni Paul. Ubwo buryo bwose burakora. Ushobora kuvuga uti kwa jina langu naitwa Paul. Ubwo ni uburyo bwa mbere. Noneho uburyo bwa kabiri ukavuga uti jina langu ni Paul. Ibyo byose birakora nta kibazo. Noneho ukomeje kwivuga ushobora kuvuga uti nina watoto watatu. Kuvuga ngo watoto twarabonye umuntu adukurikiye mbere, video yanyuzeho mbere. Nina watoto watatu. Watoto ni abana. Mfite abana batatu. Nina watoto watatu. None ushaka gusobanura neza abo bana ushobora kuvuga uti wawili wa kike na mmoja wa kiume. Ni kuvuga ngo wawili wa kike turi kujyana na mmoja wa kiume. Ni kuvuga ngo babiri ni ab'igitsina gore, noneho umwe ni w'igitsina gabo. Kuvuga ngo ivuze ngo wawili wa kike, nk'umuntu akubaje ati ufite abana bangahe? Na watoto watatu, wawili wa kike na mmoja wa kiume. Kuvuga ngo wa kike ni kuvuga ngo ab'igitsina gore, noneho kiume kuvuga ngo ab'igitsina gabo. Okay? Noneho hari ubundi buryo ushobora kuvugamo abana bawe. Ushobora kuvuga uti wasichana wawili na mvulana mmoja. Kuvuga ngo nuko twavuze ngo wawili wa kike babiri b'igitsina gore, noneho turabihinduye twavuze ngo
wasichana wawili cyangwa se abakobwa babiri. Wasichana kuvuga ngo abakobwa, iyo ari umwe aba ari msichana. Okay, noneho na mvulana mmoja, n'umuhungu umwe. Nibaza ari uko wavuga nuko ushobora gusobanura amazina y'abana bawe ngeze nk'ahantu kamwe wisobanura. Noneho avuga uti kifungua mimba anaitwa James. Kifungua mimba anaitwa James. Kuvuga ngo kifungua mimba ni umwana w'imfura. Umwana w'imfura yitwa kifungua mimba. Kifungua mimba anaitwa James. Kuvuga ngo imfura yitwa James. Noneho kitinda mimba anaitwa Eugenie. Kuvuga ngo kitinda mimba anaitwa Eugenie. Kuvuga ngo umuhererezi yitwa Eugenie. Kuvuga ngo kitinda mimba aba ari umuhererezi. Ubwo uracyasobanura abana bawe hano. Kitinda mimba anaitwa Eugenie. Noneho kifungua mimba anaitwa James. Noneho ugakomeza ukavuga uti mimi sijaoa. Okay, mimi sijaoa. Ukuvuga ngo mimi sijaoa. Ushobora kuba nta uyu twavuze na n'umuntu ufite abana, ariko nawe ushobora kuba udafite abana ukavuga uti mimi sijaoa. Wamaze kwivuga ano mazina yawe naho ukomoka, nuko avuga uti mimi sijaoa, ntago ndarongora. Okay, aho uri umusore uvuga uti mimi sijaoa, ntago ndarongora. Noneho iyo uri umukobwa wavuga uti mimi sijaolewa, nyewe ntago ndarongorwa. Kuvuga ngo iyo uri umukobwa uravuga uti mimi sijaolewa, nyewe ntago ndarongorwa. N'uwaba uri umusore ukavuga uti mimi sijaoa. Kuvuga ngo noneho aba bose tubita waseja. Waseja cyangwa se iyo ari umwe ni museja. Kuvuga ngo single, ibyo twita single in English. Single, umuntu utarashaka ariko ni umusore cyangwa w'inkumi tumwita museja cyangwa se single. Okay, bize ko turi kujyana. Ubu ni uburyo twabonye bwo kujitambua, yani ni namna ya kujitambua. Ni uburyo bwo kwimenyekanisha cyangwa se kwibwira abantu kugira ngo babashe kumenya. Ni namna no kuvuga ngo uburyo, namna ya kujitambua, uburyo bwo kwimenyekanisha cyangwa se kwivuga kugira ngo abantu babashe kumenya. Okay, none hano dufite n'andi magambo ari hano kugira ngo abe yadufasha. Amagambo yadufasha kugira ngo tubashe kumenya igiswahili neza. Ibyo ushobora guhura nayo, ushobora gukina kuyakoresha, reka nayo tuyarebe. Noneho hano hari ijambo bita muji. Muji kuvuga ngo ni imana jana i. Gusoma muji kuvuga ngo mu Kinyarwanda ni umuji. Umuji, town, umuji. Mu Giswahili ni muji. Noneho icyaro tukacyita kijiji. Kijiji ni icyaro. Noneho tuvuze ngo dushaka kuvuga ngo mu muji, mbere twavuze ko muji ari umuji. Noneho iyo dushaka kuvuga mu muji tuvuga ngo mjini. Mjini twongeraho kano kantu mjini. Okay, mbere twavuze muji n'ubu kongeraho ka kantu ni, no bibaye mjini. Okay, mjini. Okay, kuvuga ngo iyi ni ije yerekana ko aho hantu hariho nyine n'indangahantu. No twavuze none bibaye mjini. Okay, no mu cyaro nuko tuvuze ngo mu cyaro kavuga ngo kijijini. Kijijini bihita biba mu cyaro.
mu gihe icyaro ari kijiji. Okay, nzego turi kujyana hano. Hari irindi ijambo bita adhabu. Okay, rivuga ngo adhabu ni ukuvuga ngo igihano. Adhabu, igihano. Hano hari irindi jambo bita aga. Aga ni ukuvuga ngo gusezera. Okay, naweza ukatoa mfano kwamba yani usiende bila kutuaga, ntuze kugenda utadusezeye. Okay, ni aga, gusezera. Noneho hano aibu nk'ikimwaro cyangwa se igisuzuguriro. Aibu, ukisema yule mtu ana aibu, kuvuga ngo uriya muntu afite igisuzuguriro cyangwa se ari ikimwaro. Aibu ni ikimwaro cyangwa se igisuzuguriro. Noneho amani ni ukuvuga ngo amahoro. Amani ni amahoro kama kawaida. Noneho ambia ni ukubwira umuntu cyangwa se kumubwira nyine, ni kuambia, tuka kunshinga kuambia. Okay, noneho kuamini kuvuga ngo kuamini ni ukugirira icyizere ikintu cyangwa se ibyo bintu. Kuamini. Okay, kuamini. Okay, noneho kubali kuvuga ngo ni ukwemera. Yes, naweza nikatoa mfano. Mnaweza mkakubali mkafanya subscribe on this channel Nibyo Gatanu TV. Okay, kubali ni ukwemera. Noneho ijambo anga ni urumuri. Anga bivuze ngo urumuri. Anga ari urumuri rw'itoshi turwita anga, ari urumuri rw'izuba, ari urw'ukwezi turwita anga. Okay, bizere ko turi kumwe. Noneho kuanza yani ni to start. Kuanza ni ugutangira. Okay, bizere ko turi kujyana. Kuanza ni ugutangira. Dukomeza amagambo aracyakomeza hano. Noneho irindi jambo hano baada. Okay, baada ni ukuvuga ngo nyuma, after, nyuma. Okay, baada ni ukuvuga ngo nyuma. Noneho ibada ni ukuvuga ngo ibada ni igiterane cyangwa se amateraniro. Unaweza ukatoa mfano, ushobora gutanga nk'urugero. Leo tunaenda kwenye ibada kanisani. Uyu munsi turajya mu materaniro ku rusengero. Okay, ibada ni ukuvuga ngo amateraniro cyangwa se igiterane. Noneho kubaka ni ugufata ku ngufu. Okay, kubaka ni ugufata ku ngufu. Sawa? Noneho kubadili ni ukuvuga ngo ni uguhindura. Bituruka ku nshinga kubadilisha, ni uguhindura. Kubadili. Yes. Okay, baraka ni ukuvuga ngo umugisha. Baraka naweza ukasema baraka za Mwenyezi Mungu, umugisha w'Imana. Okay, hano ni ijambo chini kuvuga ngo hasi. Chini ni kuvuga ngo hasi. Ariko noneho ushobora kuzahura n'inzego z'umutekano se cyangwa se ukumbaza umuntu uti chini ya ulinzi. Icyo gihe bakubwiye ngo chini ya ulinzi, ubwiye ngo tukubona uri hasi, jya hasi. Chini ya ulinzi, ngo chini ya ulinzi ugiye tujya hasi byose. Okay, none ndi jambo hano
choka biva ku nshinga kuchoka, kuvuga ngo kunanirwa. Okay, kuchoka cyangwa se choka, kuvuga ngo unaweza ukatoa mfano, ushobora gutanga urugero. Mfano ni urugero, yani kutoa ni ugutanga mfano. Okay, unaweza ukatoa mfano, ushobora gutanga urugero uti mimi nimechoka bwana. Ndumva naniwe kabisa. Okay, sawa, ndumva amagambo tuyabonye. Uyu munsi twarebye uburyo dushobora kwivuga mu Giswahili, namna twavuze ko ari uburyo namna ya kujitambua, uburyo umuntu ashobora kwivuga mu Giswahili, namna ya kujitambua kwenye lugha ya Kiswahili. Okay, twabonye ukuntu umuntu avuga ahantu aturuka, nilizaliwa. Kwa mfano unaweza kusema nilizaliwa Kamonyi, nilizaliwa katika wilaya ya Rusizi, nilizaliwa katika wilaya ya Kicukiro. Sijui Kicukiro ni wilaya, so wilaya na akarere. Okay, so twabonye ukuntu umuntu avuga amazina ye, twabibonye. Kwa jina langu naitwa Paul, jina langu naitwa Paul. Ibyo byose twavuze ko bikora. Twabonye amagambo amwe n'amwe n'ubusobanuro bwayo. None ubutaha tuzatanga ingero zo kuntu dukoresha aya magambo. Nimba twavuze ngo kubali, no tuzashaka interuro tuzikoresha aya magambo yose kugira ngo twumve ukuntu tubasha kuyakoresha neza. Rero ndagusaba, niba ari bwo bwa mbere urebye ino channel Nibyo Gatanu TV, kora subscribe kugira ngo ubashe kujya ubona video zose tuzajya dukora, kugira ngo ubashe kwiga Igiswahili kandi ukimenye neza mu buryo bukoroheye. Ikindi kandi muduhe comment niba hari icyo mubona twahindura, cyangwa se nimba mubona ari icyo tutashizemo tubashe kugishiramo. Rero ndabashimiye no gukora subscribe nimba rwo bwa mbere ubonye ino video, kandi ikindi uyisangize n'abandi kugira ngo ibintu birusheho kugenda neza. Nakoze cyane.